بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد ubushimwa ubusingizwa bikwiye guharirwa Allah wenyine subhanahu wa ta'ala. Amahoro n'imigisha bisakare ku basozereje intuba n'abahanuzi ariwe Muhammad sallallahu alaihi wasallam w'inami n'abasangira ngendo be n'abamukurikiye ndetse n'abazamukurikira kugera ku munsi w'imperuka. Allah turamwinginga tumusaba ko natwe yadushyira muri abo ngabo bakurikiye intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dusubukuye isomo ryacu twari twatangiye ni isomo ririmo ibyigwa bigera kuri 4 nk'uko twabiganiriyeho ubushize, ariko byongera kutugarura ku idini yacu, byongera guhitura imitima yacu kugira ngo igarukire idini ya Allah subhanahu wa ta'ala nk'umuyoboro nyakuri yahitiyemo ikiremwa muntu ko kigomba gukurikira cyubahiriza inyigisho cyakuye ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ariko ikigwa cya mbere twatangiyeho n'ubushize twaganiraga kuri Quran nkayo niyo soko tuvomamo ukwemera kwacu, niyo soko tuvomamo imyifatire ikwiye kuranga umuyisilamu, niyo soko tuvomamo gahunda zose z'ubuzima zikwiye kuranga umuyisilamu, indangagaciro. Ibyo byose nta handi twabivoma uretse muri Quran. Niyo mpamvu iki gitabo cyafasha akanya kiganira kuri Quran. Twari twaganiriye ku gisobanuro cya Quran, tubona ko Quran ni amagambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ntabwo cyaje ari igitabo cyanditse. Ngira ngo niba mubyibuka mwese, imyaka igera kuri 23 Quran yarahishurwaga. Ntabwo ari igitabo rero cyamanutse mu ijuru cyanditse, ahubwo ni ibisubizo byazaga bije gusubiza bimwe mu bibazo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabazwaga. Ni gahunda y'ubuzima Allah subhanahu wa ta'ala yiminyujije ku ntumwa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ije kwigisha abantu. Niyo mpamvu rero abasobanuzi ba Quran badusobanurira ko Quran ari kalamullah, n'amagambo. Binasobanuye hano ko Quran ikwiye kurenga impapuro, abantu bayifate mu mutwe, abantu bayisome. Kuyisoma kenshi, kuyihifadhi kenshi, yishyira mu mutwe, nibwo koko Quran wihaye ukuri kwayo. Fahuwa kalamullahi ta'ala minhu bada'a wa ilayhi sayantahi. Niwe nkomoko Allah subhanahu wa ta'ala, niwe nkomoko ya Quran, kandi ni nawe izagarukaho. Fahuwa kalamullahi ta'ala, na magambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-munazzal ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, yamanuriwe yahishuriwe intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam li hidayati nas, kugira ngo ayo magambo aze kuyobora abantu fi umuri dini, mu byo bakeneye, mu byo bibaza mu idini ryabo, wa duniyahum, ndetse no mu bibereho yindi isanzwe itari mu idini. Wa huwa kitabun mu'jiz, ni igitabo cyananiye muri ya mvugo y'ikinyarwanda abagome n'abagambanyi. Ni igitabo abantu batakigana, nkuko aya muri cyo zibishimangira. Wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi. Niba mushidikanya, yemwe bahakanye namwe babangikanya Mana, mukaba mushidikanya kuri Quran n'umwimerere wayo, ngaho nimuzane byibuze igice muri Quran kimwe gusa cyamera nka Quran, cyaba gihetse ubutumwa nk'ubwo Quran bifite.
Qur'ani rero uretse n'igice kimwe Qur'ani yarenze urwo rwego igera ubwo isaba abo babangikanye Imana n'abahakana Qur'ani kuzana 10 suwar byibuze ibice 10 bananiwe nibwo yaje ku gice kimwe. Ubwo rero Qur'ani ntagatifu nta wayigana, nta n'uwakandika imeze nkayo, nta n'uwagerageza byibuze na kimwe cya 10 kibikubiye muri Qur'ani ngo nawe yandike igitabo nkacyo. Niyo mpamvu n'abagerageza mu bantu kuvuga ngo bayikosore bayihindure wanatanga amazi barasekura amazi, ntacyo byabagezaho. Allah subhanahu wa ta'ala ashibangira ibyo nanone mu wundi murongo wa Qur'ani avuga ati قل لو إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. يا محمد صلى الله عليه وسلم bwira abo bahakanye banze bakomeje kwinangira bakanga kwemera Qur'an n'ubutumwa bukubiye muri Qur'an ko nubwo bakiteranya guhera kuwa mbere kugera kuza remwa nyuma, yewe n'amajini magenzi yabo y'amahakanyi bose bakiteranya ngo bandike ikimeze nka Qur'an, la ya'tuna bimithli, ntabwo bashobora kuzana ikimeze nka Qur'an walau kana ba'duhum li ba'din dhahira, nubwo bakifatanya bose buri wese akazana umusanzu we kugira ngo bandike Qur'an, ntabwo babishobora. Qur'an izakomeza kugenda yigaragaza mu bitangaza byayo, wa annahu salihun likulli zamanin wa makan, no kugaragaza ko Qur'an ntagatifu ari ibihe byose, ari y'abantu bose. Niyo mpamvu buri wese mu bayobotse ubuislamu, yaba umwana yaba umukuru yaba usheshe akanguhe, biramworohera gufata Qur'an mu mutwe, yewe nubwo yaba atari umwana batazi n'icyarabu. Qur'an ngira ngo muza abayiduduza babahanga muri yo batari n'abarabu utanabaza ngo kaifa alhal, ijambo ry'icyarabu ribaza ngo amakuru yawe umeze utari ko Qur'an akaba yarayimize iri mu mutwe we, iri mu bituza bye. Qur'an rero nta wayinganya na ahangaha mu byigwa bizakurikira tuzareba ko ari nawo mwihariko ifite itandukaniyeho n'ibindi bitabo byayibanjirije Allah subhanahu wa ta'ala yahishuriye intumwa zaje mbere y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. lidhalik fala yastati' ahadun an yu'allifa mithlahu, nta mu bantu mu majini uko yaba ameze kose watunga cyangwa se wakandika Qur'an imeze nk'iyi ngiyi. Ikindi tuzirikana kuri Qur'an nk'umwihariko wayo nuko tilawatuhu ibada, gusoma Qur'an buri nyuguti imwe nsomye muri Qur'an biba ari ibada, mbabona ibihembo bitandukanye n'ibindi bitabo byamanutse mbere ya Qur'an ntagatifu. Bibiliya ntabwo wafata kimwe mu bice biyigize mu mutwe ngo wandikirwe nk'uko tubibwirwa mu nyigisho tubwirwa kuri Qur'an ntagatifu. Ngira ngo muzi hadith ubanza twaranayivuzeho ubushize, aho intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam yavuze ati man qara'a harfan min kitabillah, uzasoma inyuguti imwe gusa muri Qur'an ntagatifu azabona ibyiza 10. Intumwa y'Imana mu kurushaho kudusobanurira iravuga iti ntabwo mvuze ko alif lam mim ni urugero yatanze muri zimwe muri aya zigizwe n'izi nyuguti muri Qur'an ntagatifu. Yaravuze ati ntabwo mvuze ko alif lam mim ari inyuguti imwe, ahubwo icyo ngamije ni nuko alif harf, alif ni inyuguti, lam ni inyuguti, mim ni inyuguti. ubwo alif lam mim mfite ibihembo 30. none hari surati al-Fatiha yose kugera kuri wala dallin, bara inyuguti ziri muri iyo sura yose umbwire thawabu wabona. Niba ari juzu yose, niba ari surati al-Baqara yose nsomye, bara inyuguti zigize iyo sura umbwire ibihembo wabona usomye iyo sura cyangwa se iyo juzu. Niba ari Qur'ani yose, bara inyuguti zigize ama aya n'amasura ari muri Qur'an ntagatifu mbwira ibihembo wabona kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibi ni umwihariko kuri Qur'an utasanga n'ibindi bitabo nk'uko nabivuzeho mu kanya
kashize. Ikindi twibukijeho ubushize nuko awwalu nuzuli alqur'ani alkarim kana fi shahri ramadan. Qur'ani bwambere ihishurwa nubwo yahishuwe mu myaka 23 13 intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam iri Makka, 10 iri Madina. Muri iyo myaka 23 yose icyo twibutsa hano nuko bwambere Qur'ani ihishurwa intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam iri muri Ghar Hira, byari mu kwezi kwa Ramadan. Niyo mpamvu Allah subhanahu wa ta'ala mu yandi masura aratubwira ati shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran. Ukwezi kwa Ramadan niko kwahishuwemo Qur'an. Inna anzalnahu fi laylatin mubarakah inna kunna mundhirin. Mu by'ukuri iyi Qur'ani mubona twayihishuye bwa mbere, twayimanuye bwa mbere mu ijoro ry'igeno, kandi nta handi rigaragara mu mezi uretse mu kwezi kwa Ramadan. Nanone inna anzalnahu fi laylatil qadr, iyi Qur'ani twayimanuye mu ijoro ry'igeno muri ya minsi 10 ya nyuma ya Ramadan. Nibwo rero Qur'ani yahishuwemo bwa mbere, n'imirongo yahishuwe bwa mbere murayizi ni tani baza muri surati al-Alaq. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Yewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, soma. Ikintu sinzi niba tujya tugitekerezaho. Nsome sinsari kuko sinanasari ibyo ntazi, simfunge kuko sinanafunga ibyo ntazi. Soma. Hadhihi al-umma, iyi umma y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ummati iqra, ni umma yo gusoma nubwo dutandukanye nabyo. Ni umma yashyize ubumenyi imbere ya ibada iyo ariyo yose wakora. Byari byoroshye ko Jibril yahishurira intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko iswali ikorwa, Jibril akanayerekera igasari, ariko ntabwo byagenze gutyo. Yaramubwiye iti soma bwa mbere, itaranabwirwa n'ibindi mu butumwa yagombaga guhishurirwa. Turi hehe nasoma abavandimwe b'Islam? Turi he no gusoma? Turi he n'umuco wo gusoma no kunguka byinshi bitumenyesha Allah, binatumenyesha isi yacu dutuyeho. Nantaqilu, leka twimuke gato. Akenshi nasubiriragamo abantu tutari twatangiranye ubushize. Reka dufate gato kurindi somo, tuganire kuri manzilati alqur'ani alkarimi bayna alkutubi as-samawiyya. Qur'ani ntagatifu ifite mwanya ki, ifite urwego ki yo hagati ya Qur'ani n'ibindi bitabo byahishuwe mbere, ka suhuf Ibrahim wa Musa, ka Zabur ya Daud, ka Injil ya Isa, ka Taurat ya Musa. Ibi bitabo byose bigera kuri 5 tubwirwa muri tawhid. Qur'ani yo ni iki yihariye utasanga n'ibyo bitabo bindi. اختص الله عز وجل القرآن الكريم عن سائر الكتب السماوية كالإنجيل والتوراة بالحفظ من التحريف. قرآن يهرك فيته ودفتك نيبي بالتبوين دي نوكو الله سبحانه وتعالى ييرين زكوبا حاجة مكوبا كوكومون مريو ngaihindura ukashatse. Qur'an ukiri kugera uyu munsi iracyari kumwimerere wayo, nta wasibye ijambo cyangwa se ngo yongeremo irindi jambo. Yewe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibyo bintu yarabirinzwe. Allah subhanahu wa ta'ala arayirinda nk'uko ashimangira muri surati al-Hijr, inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun. Nitwe twabahishuriye urwibutso Qur'an, ni natwe tuzarurinda. Allah yarurinze kuba hari ukuboko kw'ikiremwa icyo cyo cyose. Yewe na Jibril, Allah subhanahu wa ta'ala ashimangira ko Jibril yamutoranyije mu bandi bamarayika kuko yari inyangamugayo yizeye utarashoboraga guhindura ubutumwa uko yiboneye. Surati ash-Shu'ara, nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-mundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ati Qur'ani ntagatifu yazanywe na Jibril, marayika Jibril atoranyijwe mu bandi bamarayika benshi tutazi n'umubare,
ayizana nk'umumarayika wizewe, ayizanira intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nawe yatoranyijwe mu bindi biremwa ku buryo nawe atari kuyihindura uko yishakiye, cyane cyane ko Allah subhanahu wa ta'ala nawe yari yaramwihanangirije, walau taqawwala alayna ba'd al-aqawil, iyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam aza kwibeshya gato gusa akagira ibyo tuvugira tutavuze, akagira ibyo yongera mu byo atahishuriwe muri Qur'ani ntagatifu, la akhadna minhu bil yamin, twari kumufatisha ukuboko kwacu kw'iburyo n'imbaraga zose, thumma laqata'na minhu alwatin, tukaba twamuca uyu mutsi wo kwijosi uhuza umutwe n'igihimba, fama minkum min ahadin anhu hajizin, muri mwe nta n'umwe wari gushobora kutubuza cyangwa kutukumira icyo ngicyo twashakaga gukora. Bityo uwo ari wese mu Islam najya asomerwa Qur'ani cyangwa se ayisoma, ajye yizera ko ari amagambo ya Allah y'umwimerere atarahindutse. Ngira ngo n'abasemuzi mujya mubibona muri Qur'ani zisemuye mu zindi ndimi, haba hari paji igenewe ya Qur'an, hakaba ibisobanuro nshobora kwibeshya nkasobanura uko bitari, nkaba nakosorwa cyangwa nakongererwa muri ibyo bisobanuro nahaye iyo Qur'an, ariko Qur'an nyere kuko yakabaye nuko Allah yayirinze. Hanyuma n'uburyo bwo kuyifata mu mutwe no kuyikoresha dusari no kuba tuyisoma bikaba ari ibada tukandikirwa, ubu nibwo buryo Qur'an yarinzwemo ila qiyamis saa, kugera ku munsi w'imperuka. Qur'an rero Allah yayirinze kuba yahindurwa n'uwari we wese. Fa alfadhuhu, bityo amagambo akuye muri Qur'an lam tataghayyar abra tarikh, kuva yahishurwa ntabwo yigeze ahinduka. Allah ntiyanabyemera ko ahindurwa na gato, nkuko nabasomeye aya muri surati al-Hijri, nitwe twamanuye urwibutso, ni natwe tuzarurinda. Cya kabiri, umwihariko Qur'an itandukaniyeho n'ibindi bitabo byayibanjirije, anzala Allahu ta'ala al-Qur'an al-Karima lihidayati an-nasi fi kulli zamanin wa makanin wa nusikhat bihi kull al-kutub as-sabiqa. Allah subhanahu wa ta'ala iki gitabo gihishura cya Qur'an, aya magambo ari muri Qur'an ahishurwa, yaje kuyobora abantu b'ibihe byose, b'amahanga yose, b'ingoma zose, b'ibinyejana byose. Bityo byatumye n'ubutumwa bwari bukubiye mu bitabo byayibanjirije Qur'an iza ibusobanura rimwe na rimwe, ugasanga hari naho biriya bitabo byagiye bigoreka Qur'an ikabikosora. Mbaho urugero, qissatul khaliqa, ku nkuru y'iremwa bwa mbere Imana irema Adam, iyo ushize ku munzani ugafata iyo nkuru ukivugwa muri Qur'an, ukajya uko ivugwa mu bindi bitabo byabanjirije Qur'an nk'iki dufite cy'uyu munsi cya Bibiliya, satara farqan kabiran, uzasanga itandukaniro rinini cyane, kuko iki gitabo cyabanjirije Qur'an cy'umuntu yaragiye yihindurira uko ashatse. Ku nkuru ya Adam, Allah subhanahu wa ta'ala atubwira ko buriya Bibiliya ntabwo ndi umuhanga muri yo, ariko bike nyiziho nuko uburyo ishushanya umuntu no kuremwa kwe, ntabwo yamuremye nk'umusigire nk'uje gutunganya isi, ahubwo imurema yamuremye muri icyo gitabo nk'umuntu w'umwangizi, nk'umuntu uzakora icyaha kikaba karande no mu bazamukomokaho, nyamara icyaha ni gatozi nk'uko n'izindi mvugo muri icyo gitabo zivuga. Tugiye gukora igereranya hagati y'iyo nkuru n'iyi, nubwo byadutwara umwanya, muzasanga bitandukanye cyane. Ikindi, ku bijyanye no kurya igiti babujijwe, igiti Allah subhanahu wa ta'ala yabagerageresheje Adamu n'umugore we kugira ngo batacyegera ngo bakirye, Allah byari mu rwego rwo kubagerageza kugira ngo arebe niba n'andi mategeko bategekwa bayihanganira. Bibiliya ikugaragariza ko muri iyo nkuru nyine y'iremwa, umugore
ni nk'ikiremwa kibi cyaje gishutswe n'inzoka cyangwa se shitani, gishuka umugabo we, bakora ikosa. Bityo umugore igihe cyose ku mugabo ni nk'ishyano kuri we. Ariko ntabwo ari uko bimeze muri Qur'ani. Iyo uhageze, Qur'ani n'icyo cyaha bakoze barenze kuri iryo tegeko. Qur'ani yabyise muri surati al-Baqara, fa'azallahuma ash-shaytan. Shaytani yatumye banyerera barenga ku itegeko. Ni ukuvuga ngo Qur'ani ntiyabihaye uburemere bukomeye kuri icyo cyaha bari bakoze. Hanyuma wakongeraho izindi interpretation bariya ba nyiri icyo gitabo baziha. Hari n'abavuga bati bisanze bambaye ubusa, yego, batariko buriya impamvu yabiteye kubera kwambara ubusa na Qur'ani irabishimangira, ariko bo bagashaka kugaragaza ko n'ubundi bari bari aho ngaho nk'amakuba kuri bo, mu gihe Qur'ani igaragaza ko bageragereshejwe kiriya giti kugira ngo bategere ibindi biti. Abandi bagasobanura ko byari ubusambanyi bare bagenzi bacu. Bati kwegera igiti birazwi, nta kindi kigamijwe, no kugira ngo icyo bakoze cyangwa se ikoza bakoze, niba nibuka neza, baravuga ngo ni ugusambana. Kuvuga ngo barasambanye bisanga bambaye ubusa. Al-Qur'an laysa kadhalika. Qur'an yisobanurira ya nkuru ntabwo ivuga gutyo, kuko ubundi se Hawa cyangwa se Eva niko bamwita, ubundi yararemewe Adamu kugira ngo amufashe iki, kugira ngo amare iki, umufashe iki, ni umuyede ala ayatihad. Bo babibona ko kwambara ubusa kwabo nuko bari bamaze gusambana. Bati kiriya giti nta kindi kigamijwe, ni ugusambana, no kuba baragiranye imibonano mpuzabitsina. Kandi aricyo Hawa yaremewe kugira ngo aze asange umugabo muri Edeni, ntakomeze kuba wenyine. Hanyuma n'igihe kizarangira cy'ikigeragezo bazaze ku isi bororoke babyare. None kuki ubyita ko kuba bagirana imibonano byakitwa ubusambanyi? Ni byinshi Qur'ani igenda ikosora, wenda tudafite umwanya uhagije kugira ngo tubisesengure nk'uko ibitabo bibidusobanurira, ariko harimo byinshi usanga bitandukanye ku buryo rimwe na rimwe usanga ari umuntu, ari inkuru z'umuntu, atari amagambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Niyo mpamvu rero iyo tuvuga gutya, tuvuga ko Qur'an umwihariko ifite kuruta biriya bindi bitabo, nuko yaje kosora aya makosa muntu yakoze, izi ntoki za muntu ziyandikiye mu butumwa bwa Allah subhanahu wa ta'ala, noneho iza imukosora. Hanyuma byabaye impamvu yuko n'ubutumwa bukiri buzima buri muri ibyo bitabo byabanje Qur'an iza irabushimangira nkuko ababyitaho babizi. Niyo mpamvu Allah subhanahu wa ta'ala surati al-Maida aya 48, wa anzalna ilayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min al-kitab wa muhaiminan alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala twaguhishuriye yewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam igitabo tukizana mukuri gishimangira ibyahishuwe mbere yawe mu bitabo, wa muhaiminan alayhi, kinakosora ibyo abantu bishyiriyemo. Fahkum bainahum bima anzala Allah. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wowe ukwiye kubashyiranura ku byo batavuga ku rumwe, ni wowe ukwiye kuberekera ukababwira uti aha mwarakosheje, aha ngaha ntabwo ari ukuri. Ukoresheje iki gitabo cya Allah subhanahu wa ta'ala yaguhishuriye, ni wowe ukwiye kubereka ahari amakosa abantu bishyiriyemo. Wala tattabi'i ahwa'ahum, kandi uramenye ntuzakurikire irari ryabo. Amma ja'aka min al-haq, hanyuma ngo wirengagize ukuri kwakuziye. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Ta'allum al-Qur'an wa ta'limuhu, ibi byo ubanza tutanabitindaho kubijyanye n'ibyiza byo kwiga Qur'an no kwigishanya ndetse no kwigisha abandi. Yajibu ala kulli muslimin an yata'allama min al-Qur'an al-Karim ma yuqimu bihi salatahu. Ni wajibu, ni itegeko kuri buri Muislam kugira ibyo yiga muri Qur'an yifashisha mu gusari.
twigeze no kubivuga, ntabwo igihe cyose nzakomeza kugira imamu unyobora. Ngira ngo no muri covid byaragaragaye, twese twabaye abayimamu mu mago yacu, hari nabo byagoye gusarisha irayidi, ugasanga ni ikibazo. Ukeneye ibyo wifashisha mu gusari. Qur'ani ntuyifate mu mutwe yose, ntabwo wabishobora wenda, cyangwa se n'umwanya ntubikwemerera, ariko gira ibyo umenya muri Qur'ani wifashisha mu gusari. Umenye gusoma surati al-Fatiha neza, umenye gusoma andi masura wakifashisha, uyobora abandi wawe, ubimami wawe. Niyo mpamvu hari umusaza umwe watubwiye ati amuma unakikomo, ukuvuga ngo kuba maamuma hari igihe birangira, nanjye nkaba imamu nkasarisha abandi. Ni nawo umwihariko muri Islam, nta bwihaye Imana buhari ngo ibi ni ibyaba kanaka ba imamu kanaka. Oya, nawe Bilali waba imamu, nawe unyicaye imbere wa imamu, nuri uri inyuma yaba imamu. Niba utagize ibyo wiga muri Qur'ani wakifashisha mu gusari, igihe uzaba wabaye imamu bizagenda bite? Uzajya usarisha iswala z'ibiragi zo kutavuga za dhuhuri na asr, nibigera maghrib shengo faddal. Aho uzaba utari kumwe n'ubwira faddal bizagenda bite? Nkuko byagenze turi muri Guma mu Rugo, kandi ko hari abakozwe n'isoni nzi, abantu ugasanga umwana w'imyaka 4, umusaza arashaje akibaza ati umwana wanjye ibi kibazo genzo. Hari uwamamagaye ati wallahi ahangaha ni wowe kabisa, irayidi irageze, turi muri Guma mu Rugo, ndatora takbira zingahe, ndasoma iki, ndavuga iki. Ni wajibu bantu mwirengagiza kwiga, bantu bavuga mwige, ugasanga surati al-Fatiha umaze imyaka 40 muri Islam usarisha. Yo dini ni yandi ubikura. Gira ibyo umenya muri Qur'an bitari byinshi bijyanye n'ubushobozi bwawe n'imyaka yawe, uretse ko no kuyifata mu mutwe na za thawabu zo kuba nandikirwa igihe nyisoma byakunaniza iki? Nta ka video kabo mwabonye ko umukecuru wahumye wo mu gihugu cya Misiri imyaka 85 afata Qur'ani mu mutwe? Kuki wowe utaharanira izo thawabu? Kuki utaharanira buri nyuguti imwe usomye muri Qur'ani kwandikirwa ibyiza? Mpaka utegereje gusarisha no kubwira abantu faddal. Rimwe na rimwe ugasanga abantu babuze umuntu basarisha, bari gusigana ngo ngo ujye utora zana ngo dufashe usarisha. Uzi kuki utasarisha? Kuki se uyu adhan utayitora? Maamuma unakikomo, kuba maamuma bigeri hari igihe birangira nawe ukaba imam. Ni wajib, ni itegeko kugira ibyo wiga muri Qur'an. Yewe ni sala ya ukora usarisha cyangwa usarisha, iyo usomye surati al-Fatiha nabi isala ya wirangira ni utarubiza. Basangura aho utaramenya na surati al-Fatiha. Zanguru abasaza bajya batubwira mu misigiti, umusaza umwe wasarishije ageze Ar-Rahman Ar-Rahim aribagirwa, shakisha ati harya umusaza we pfari yitwa Malik ya muti. Sala ngizo z'imikino nizo mutegereje, na surati al-Fatiha nayo muyizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndabivuzeho bwa mbere ahishurirwa yabwiwe gusoma, none uri gusara utaranasoma utazi n'ibyo usoma usari. Abisilamu twige tugenere umwanya tugira icyo tumenya. Ntabwo idini yemera kugendera mu kigari. Ikibazo ngize ngo shehe ari he, imam ari he, nawe ihugure mu idini yawe uyisobanukira, ku buryo nta n'uwakuyobya uko yiboneye ngo agukure ku murongo w'Islamu. Benshi bava mu idini nuko batayizi. Ibi ndabivuga mpagaze ku maguru abiri. Ntabwo waba warahunze ibangikanyamana ugera usenga Imana imwe rukumbu tabangikanywa hanyuma ngo uhite usubire muri rya bangikanyamana. Nuko utamenye ko Imana y'ukuri n'uburyo ikwiye gusenga. Abantu rero twiga tumenye niba mbere yo gusara yarabwiwe kwiga no gusoma. Wowe kuki wemera gusara utarasoma ngo umenye ibyo usoma, umenye uko winginga Allah subhanahu wa ta'ala, umenye ngo Allah subhanahu wa ta'ala ni gute mwinginga, ni gute musaba, ni gute nsari. Byonyine abusatu shay. Ntago tukubwiye ngo ube mufti mu bibazo bigera ku Bayisilamu urangize bya bitabo binini byo si ibyawe, ariko ni ibyibanze mu iswara. Sanga umuntu ntazi surati al-Fatiha,
abavuga butumwa mu nkuru bajya batubwira sinzi umusigiti bagiyemo, umusaza ahura na mutihani ari gusarisha kandi ni ku isana none itari y'ibiragi, atangiye arangije wala dalina amina, bagiye gusoma kuri huwa Allah aratangira ati kul wallahu wallal wallahu wallal. Uranabeshyira Allah, uratuka Allah subhanahu wa ta'ala. Benshi nuko twimere turi muri wallahu wallal wallahu wallal. Urumva udakina, urumva iyo dini yawe uzayitwara kwande kwa Allah subhanahu wa ta'ala akwakire gute? Qur'an rero tuyige kubera nizo thawabu no kubera ko iswara yacu itatungana ntabyo tuzi byibuza bike muri Qur'ani ntagatifu. ikindi وقد منح الإسلام درجة عالية لمن يتعلم القرآن. uretse n'ibyo ko nkeneye kwiga kugira ngo menye ibyo nkoresha mu iswala yanjye, nuko Islamu yanahaye urwego ruhambaye wa wundi wiga Qur'an akanayigisha abandi. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam iravuga iti khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Umwiza kubaruta mwese muri mwe ni wa wundi wize Qur'an, bicyazi muri Qur'an yarangiza akabyigisha n'abagenzi be. Buriya umwana wawe wabyaye mu Islam uzi ugije umugisha bwa mbere na mbere surati al-Fatiha akayigishwa nawe se cyangwa wowe nyina, uzi inshuro zose imyaka yose azasara yikoresha nubwo yaba warapfuye kuzaba wandikirwa mwumva. None turahamagara bari mu bibiraka kugira ngo batwigishirize abana surati al-Fatiha, we ntutange iyo sadaka ku mwana wawe, nawe ajye yikubita mu gatuza yikomanga mu gatuza avuga ati surati al-Fatiha nayigishijwe na data, nayigishijwe na mama. Gusanga ngo mujye ku musigiti kwiga Qur'an, wallahi basanzu mwarimu wo ku musigiti agutwaye thawabu zo kwigisha umwana surati al-Fatiha n'inshuro azayikoresha. Tujya twumva henshi ugasanga abana ari gusoma Qur'an ati nayigishijwe na mama, mashallah. Mama niwe wanyifazishije Qur'an. Ntiturabagira ba mama bameze gutyo, natwe ntabwo turi kuri urwo rwego. Na surati al-Fatiha ajye kwiga ku musigiti, yarakwiye kujya ku musigiti ayizi, kandi bikagutera ishema kari wowe wa mbere wamubibyemo imbuto yo kumenya uburyo asari n'uburyo atunganya iswara ye. Ariko se nzamwigisha ibyo ntafite? Nzamwigisha wala? Dukeneye kwiga abayisilamu, dukeneye gusobanukirwa idini yacu abayisilamu, dukeneye kumenya ibikubiye muri ubu butumwa khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, nkuko durisanga kwa Bukhari. Umwiza muri mwe ni wa wundi wize Qur'ani ndetse akanayigisha abandi. Wa yatadha'afu thawabu mu'allimi al-Qur'ani al-Karim biqawli an-nabi sallallahu alayhi wasallam, wa wundi wigisha abandi Qur'ani ntagatifu, umubyeyi ku bana be cyangwa se undi mwarimu wundi wigisha abantu Qur'an, ibihembo bye biriyongera. Yaqulu an-nabi sallallahu alayhi wasallam, intumwa yacu Muhammad sallallahu alayhi wasallam iravuga iti man 'allama ayatan min kitabillah, nubwo akigisha aya imwe gusa muri Qur'an, aya imwe gusa umuntu akamenya kuyisoma nk'uko bikwiye. Qul huwa Allahu ahad, umuntu akamenya kuyisoma neza iyo gusa, tutarajya no ku bihembo by'isura yose. Kana lahu thawabuha ma tuliyat, buri gihe izajya isubirwamo, uwo wayigishije azajya ayikoresha, uzajya ubyandikirwa thawabu, waba ukiri muzima waba warapfuye. Murumva ibyo byiza twirengeshwa abayisilamu, murumva ibyo byiza dutakaza, twari dukwiye kuba tubibyaza umusaruro. Nimukire nanasoreza kuri adabu tilawati al-Qur'an. Qur'ani igira ikinyabupfura cyayo, ntabwo uyisomera igihe ushakiye uko umeze aho uri hose, kuko no muri toilette ntabwo wasoma Qur'an, kubera kubahisha aya magambo ya Allah no kubahisha nyiraya magambo Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani ifite ikinyabupfura. Kenshi muzakunda kubibona, hari abasaza babizi babisobanukiwe neza. Qur'ani ishobora kuba nsari nayishyira hasi ukabona
si icyaha ukoze, ariko ntabwo uhaye Qur'an icyubahiro cyayo. Niyo mpamvu utu tuntu mubona turi aha ngaha twifashishwa, nakabuze hafi yanjye ngutwo muratubona hirya, tuba twarashyizwe mu misigiti kugira ngo Qur'an ijya ahantu hirengeye, kuko na nyirayo aruta byose, asumba byose, n'amagambo agomba gusumba byose. Aho ndadufite nyifate mu ntoki, aho bitankundira byibuza nyishyire hejuru y'ikintu n'ameza n'ikindi kintu, ariko Qur'an kuyisoma uyishyize hasi si icyaha, ariko nanone simba nyihaye agaciro kayo ikwiye ngo mbibonere n'ibihembo byayo ikwiye. Yushra'u lil muslim, birategetswe ku muislamu at-tahalli bi ba'd al-adab inda tilawati al-Qur'an al-Karim, kurangwa na zimwe mu ndangagaciro n'imico myiza igihe ari gusoma Qur'an. Minha, zimwe muri zo turavuga twihuse, al-wudu, ukwiye gusoma Qur'an watawaje muvandimwe mu Islam. Soma Qur'an watawaje, wa taharatu thawbi wal makan, no kubaho nicaye, no kubaho ndi hasukuye. Niyo mpamvu Qur'an no kuyijyana muri toilette bitemewe. Ntabwo waba wicaye muri toilette uri kurangiza ibyo urangiza ngo utangire gusoma aya zo muri Qur'an. La, kubera agaciro ka Qur'an n'umwanya Qur'an ifite, yewe no kubiya ari mushafu ntoya kuyinjirana muri toilette murabizi ko tutabyemerewe, ubanza kwisiga ukajya kurangiza ibya ukagaruka, kuko ahantu ngiye atari ahantu heza hafite isuku nayisomera. Tahara rero ni kimwe mu binyabupfura bikwiye kuranga usoma Qur'an. Ni nayo mpamvu umugore uri mu mihango atemerewe kuba yayifata n'intoki ze ayisoma. Afite ahantu ayifatira nkaha yasoma, yarayifashe mu mutwe yakora muraja, iri muri telefone, kuko telefone atari Qur'an, iri muri telefone rwose ashobora guhindagura amapaje agasoma, kuko icyo ari gusoma ni Qur'an, yego iri muri telefone, noneho si igitabo gikubiyemo Qur'an cyonyine, kuko muri telefone harimo andi maprograme, harimo ibindi biganiro, harimo amanimero ya telefone. Ntabwo telefone rero wayita Qur'an. Mu nyigisho z'uyu munsi kuri telefone umudamu uri mu mihango yayisomeraho, nta kibazo byaba bitwaye, ariko akirinda kwegera no gukora kuri mushafu, kuko yo ikubiyemo amagambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-wudu wa tahara, yaba ari taharatul makan, taharatul thawb, ni ngombwa igihe ngiye gusoma Qur'an mbe mfite isuku yahondi y'ibyo nambaye n'iy'umubiri natawaje cyangwa se noze igihe ndi umudamu. Icya kabiri muri adab, istiqbalul qibla. Adab no kuvuga ngo nibyo nkora nkarushaho kongererwa ibihembo, ariko ntanabikoze nta cyaha naba mfite. Aha ngaha mubashe kubitandukanya. Ntabwo ari icyaha kuba nasoma Qur'an nta wudu mfite, ariko bigabanya ibihembo nari kubona iyo nza kwisoma mfite wudu. Biri kumvikana abayisilamu? Niki cya kabiri ni nk'ubu, istiqbalul qibla, ni ugusoma Qur'an ndi kureba qibla aho twerekera dusara, nk'uko uyu muyisilamu yicaye cyangwa se n'abandi ndi kubona ku ruhande rwanjye. Ariko nsayi ndeba inyuma, negamye ku rukuta ndeba aha, cyangwa se uri hariya areba aha, nta kibazo, ariko byari kongera thawabu iyo nyisoma ndi kureba qibla. Icyo nicyo twita adabu, cyangwa se mu binyabupfura na adabu zo gusoma Qur'an. Cya gatatu, al-isti'adatu billahi minash shaitanir rajim qabla qira'ati al-Qur'an al-Karim. Banza wikinge kuri Nyagasani kugira ngo akurinde shitani wavumwe mbere yuko utangira gusoma Qur'an. Wa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitanir rajim, nibagiwe intangiriro za aya. No n'igihe ugiye gusoma Qur'ani jya ubanza wikinge kuri Allah kugira ngo akurinde shitani wavumwe mbere yuko usoma icyo usoma cyose muri Qur'an. Icyanyuma ni bine, ariko hari n'ibindi ndi kwirukanka, ariko ndabona nsigaje iminota 6. Al-adabu ma'al mushaf, nibyo twavugaga, kugira ikinyabupfura na Qur'ani y'umushaf.
fala yudau fi makani muhtaqar, ntuyishyira ahantu hasuzuguritse ngo uyitaho wibone. Hari aho usanga mu mago yacu iri mu kabati yego, ariko aho bashyira imigati na bagiya ugasanga Qur'ani yivanze n'amakaye y'abanyeshuri, rimwe na rimwe yarengewe n'ivumbi. Qur'ani ikwiye kubahwa mu cyubahiro cyayo. Qur'ani ikwiye gushyirwa ahantu hatayisuzuguza, hatayitesha agaciro. Wala yurma ala al-ardi, nta nubwo ariyo kujugunya hasi n'impapuro zayo ngo zijugunya ahantu wiboneye. Ejo bundi billahi alaikum cyabaye n'ikibazo, hari abavuga butumwa babiganiriyeho. Ubu ikibazo dufite nk'igitabo nk'iki kiriho imirongo ya Qur'an, ugasanga bamwe baragipfunyikamo bagiye hari Nyamirambo na capati. Taqillah bayislam, aya za Qur'ani murapfunyikamo capati. Genda narabyiboneye, mpura n'igipapuro mu nzira kiriho amavuta, nsanga hariho aya za Qur'an. Abisilamu batangiye gucana impapuro ziriho kera abasaza nk'uko inkuru tugeraho, we n'ikinyamakuru kiriho icyarabu kubera kubaha Qur'an. Wallahi nacyo yagifataga nka Qur'an, ikinyamakuru igazeti kavuga ati karatasi ati buriya wasanga iriho maneno ya Mwenyezi Mungu. None twebwe muturaki impapuro mu bitabo, ndetse unabibona ko hari mo aya rimwe na rimwe n'ibitabo byigirwamo ku misigiti n'abana biga kuri Institut Islamique, ugasanga ibitabo bigiramo mo birapfunyirwamo bagi. Gusa ya Qur'an turacyayiha agaciro ka, ziri mu ntoki z'abatayemera, abapfunyikamo ubunyobwa, abapfunyikamo umunyu. Taqullah abayisilamu, ibi bintu mubirwanye abayisilamu. Ibi bintu rwose aho mubibona mu byamagane ntabwo bikwiye. Qur'an yubahwa, ntabwo ikwiye gupfunyikwamo, si iyo gupfunyikamo. Niba ari igipapuro kiriho aya ya Qur'an ubibona, cyubahirize. Hari abantu bakunze, ushobora gusanga ufite nka Qur'an ya kera, impapuro zimwe zaracitse no mu misigiti, nuko Covid yatumye zimwe bazikingura, ugasanga hari nk'impapuro ziba zaratandukanye. Ziriya mpapuro zifatwe neza, zibikwa ahantu hizewe, cyangwa se zitwikwe. Ibyo bamenyi barabitwemerera ko aho kugira ngo zinyanyagire, rimwe na rimwe urupapuro ruzatwarwe n'umuyaga rujye muri puberi, urundi rujye mu igaraje, urundi usange ruri ahantu ngaho hasuzuguritse. Zifate neza uzizingazinge, ugira ahantu zibika, cyangwa se uzitwike, cyangwa se unazitabe. Kulluhu jaiz, biremewe. Ariko ntituzibone zinyanyagiye nk'uko muri iki gihe bigaragara. Ni ibigaragaza no ko abantu ubuhambare bwa Qur'ani bwavuye mu mitima yabo, abantu ntabwo bacyubaha Qur'ani nk'uko bikwiye. Wala ya'aluhu shay, ikindi bayisilamu, Qur'ani nta gikwiye kuyijya hejuru. Sanga umuntu ni mushafu yasomaga mu musigiti, usange ngo hejuru yashyizeho telefone yande yakozwe nande yajya hejuru y'amagambo yawe. Subhanahu wa ta'ala, yishyire ku ruhande, yishyire hejuru, ariko telefone si yo kujya hejuru. Ikindi gitabo icyo ari cyo cyose si cyo kujya hejuru ya Qur'an. La ya'aluhu shay, Qur'an nta gikwiye kuyijya hejuru, ahubwo ni ikwiye kuba hejuru y'ibindi. No mu mago abafite ibitabo, Qur'an niba ari ijya hejuru, ariko wishyira hagati mu bitabo, rimwe na rimwe usanga na ushobora gusanga n'ibinyamakuru n'amagazeti, ugasanga Qur'an niyo bashyize munsi yabyo. Ikindi, izharul ijlal li majlis at-tilawati 'inda qira'ati al-Qur'an al-Karim. Ku bantu bari gusoma Qur'an, bari kwigishanya Qur'an, garagaza ko ububahi. Tajya ku ruhande ujya kuri chat, umuntu uri kwitabalo, yego ya gahunda bimeze bite, umuntu ugasanga uri guseka, uri ruhande uri kurogoya n'abantu bari kwisomera Qur'an. Nta cyubahiro wahaye iki cyicaro gisomerwa mu Qur'an. Ubundi ukajya kuri chat, ubundi ukajya kuri status z'abantu, ubundi ukajya kuri Facebook. Bila aleka, murubaha iki gikorwa abantu barimo cyangwa nta gaciro wagihaye? Adamu takallumi bilaghwi alhadithi athna alqira'a. Hari umuntu ushobora kuba ari gusoma Qur'an, yego telefone iraje birumvikana, ni bibaye ngombwa ko yitaba telefone, ugasanga yego yarageze kuri aya runaka afasheho, aritabye, rimwe arasetse, agiye muri gahunda za business. Ntabwo arubaha iki kintu yararimo. Yarakwiye kwifunga gato,
niba nibimusaba gusohoka mu musigiti agasohoka kitaba, yagaruka murabizi nyinshi muri Qur'ani zacu ziba zifitemo utudodo naho ngarukiye nkaza gukomerezaho, ariko y'ubwayo sinyivange n'ibindi biganiro n'urwenya byo hanze ya Qur'an kubera kubaha no guha agaciro ka Qur'an. Ikindi al-ijtihadu fi tadabburi ma'ani al-Qur'an al-Karim. Qur'ani ntabwo ariyo gusa ngo dusome yego twayisomye byarangiye cyangwa se twayifashe mu mutwe byarangiye, tugerageze no kumva ngo ibi nafashe mu mutwe ubundi bisobanura iki, bishatse kuvuga iki. Egera Qur'ani zindi mu rurimi ushaka. Alhamdulillah no mu Kinyarwanda mu minsi itarambiranye tuzaba tuyifitira ku bitabo, uretse ko n'abantu batangiye kuyihanahana ku matelefone. Ugerageze iyi sura, ariko iyo nsomye wal asri buri igamije kuvuga iki, byibuza ni nabyo bizaguha urukundo rw'ibyo wafashe, bw'ibyo usoma. Ntabwo wagira urukundo rw'ibyo usoma utazi icyo bisobanura, uzaba umeze nk'akasuku. Qur'ani ntabwo nayikunda ntazi ubutumwa buyirimo. Niyo mpamvu ukwiye kugerageza ukavuga utari ku bundi yisura ko numva imama yisubiramo kenshi. Surati al-Fatiha buriya kuki wibaze n'iki kibazo, kuki garuka inshuro 17 mu iswara z'itegeko ku munsi kumwemera Imana akayisoma. Ubu nta butumwa bukomeye buhambaye buri muri surati al-Fatiha. Ukagerageza kuyiga no kwisobanuza, gerageza uko bishoboye ugire icyo usobanukirwa mu magambo akomeye ari muri Qur'an. Icyanyuma ni tahsinu sawt. Qur'an yisomwa, gerageza niba Allah yaraguhaye ijwi ntugire ubugugu, urisome neza rwose muri ryajwi ryihogoza, niko bavuga, ijwi ryihogoza riryoheye amatwi. Niba Allah yaraguhaye impano atari nk'irijwi ryanjye, gerageza rwose uyisome mu ijwi uko Allah yabigushoboje. Nk'uko abahanzi bajya hariya bakarushanwa mu guperforminga muri Guma Guma n'ibiki, akagerageza gukoresha imbaraga ze zose n'ijwi rye ryose, na Qur'an irabikeneye. Usoma Qur'an mu ijwi ryiza nicyo ngamije, ni byiza, biri no mu byongera ibihembo byawe. Intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam muri hadith ivuga ko yawm al-qiyamah babandi basomaga Qur'ani neza muri ryajwe abantu bagenda bagatwarwa, bazajya babwirwa bati iqra wartaqi warattil kama kunta turattil fi dunya. Soma Qur'ani na burukuri yisomye urazamuka mu ntera, kandi unayisome mu ijwi ryihogoza nk'uko wabigenza gukira imisi. Qur'ani yisomwa neza n'abamarayika barahuduriye bakaza kuyumva. Niyo mpamvu rero mwumva abasomi bacu bakomeye bagerageza gushyiramo guhindura ijwi, kugerageza gushyiramo ijwi ryiza riryoheye amatwi, rikurura abantu. Buriya n'ibiremwa bindi biraza bikumviriza Qur'an, n'amajini tubana nayo kuri iyi si. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. إنما إيمان صلى الله عليه وسلم يرى يقول صلاة الفجر إلى سوق كاظري هم من بسانجر جندوبان مجيء يسمع القرآن مجين كوكيري نوم مري سعودية هو هانو يتكلم مكيباية كمجين أري قصة رسم القرآن أمجين نرازا ينفرز قرآني asubira kuri magenzi yayo aravuga ati inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushd fa amanna bih. Twumvise Qur'ani ya ajabi tangaje kandi nayobora kunzira igororotse. Yakuruwe rero n'ijwi ry'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akururwa n'ubwo butumwa bukubiye muri Qur'an, arayemera. Niyo mpamvu muri yo harimo amemera n'ataramemera nk'uko mubizi mwese mumenyere. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن. يا محمد صلى الله عليه وسلم unazirikane umunsi umwe twakoherereje itsinda mu majini riza rije kumviriza Qur'an. falamma sami'uhu qalu ansitu, bamaze kuyumva baravuga muceceke twumve. falamma qudiya wallaw ila qawmihim munzirin. Ubwo wari umaze kuyisoma yewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ryatsinda ryasubiye kuri magenzi yaryo risubirayo riburira rivuga riti ha mwarigenje, hari igitabo gikubiye mu butumwa gitangaje Allah yahishuwe. Si ibyo gusa, ibyo biremwa bindi
n'abamarayika kwifatanya n'abasoma Qur'an. Yewe n'ibiremwa hari n'ibindi bitugaragariza ko n'ibindi biremwa biryoherwa na Qur'an igihe iri kubisomwa mu nyoni, mu biguruka ndetse no ku nyamaswa zindi. Qur'an yahishuriwe ibi biremwa byose. Hanyuma no kubatayemera, abayihakana, abatari abayisilamu, mubumvishe Qur'an, baryoherwe n'uburyohe bwa Qur'an. Simvuga umuyobozi wari we, rimwe twari mu ngano Nyandungu imwe isoza umwaka itegura amarushanwa ya Qur'an, aza kwifungura aravuga ati mu bintu bindangaza bikaba byantwarira umwanya ni ikiganiro cyanyu cyatambagira Qur'an, cyagiye abana barushanwa hano hirya kandi atumva icyo bisobanura. Ikindi surati Tauba aya ya 6 ariyo nsorezaho, wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajiruhu hatta yasma'a kalam Allah. Yewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nihagira umwe mu babangikanya abana babandi bakumenesheje Makka batakwemera bakurwanya, ariko akaza aje kugusabaho ubuhungiro, faajiruhu, uzamuha ubwo buhungiro, hatta yasma'a kalam Allah, kugeza yumvise amagambo ya Allah muri ryajwi ryiza rimukurure yumve. Hari benshi dufite n'ubuhamya bwabo bavuga bati twebwe twinjiye ubuislamu, Qur'ani kuyumva mirakora akazi mu bihugu byo mu burengerazuba bw'isi. Hari umusore kanciyeho ariko wagashaka ngira ngo ngashakishije akabona, we yagendaga afite na ekutere, yajya akumvisha umuntu utambuka utari n'umuyisilamu bitanagaragara ikimenyetso, ukabona arakangaranye. Qur'ani kamera nk'aho rukuruzi, kamera nk'aho imukomanga ku mutima. Aya magambo ariko mahu wa kalamu bashara, ntabwo ari amagambo numva asanzwe mu magambo avuga, ari mu Cyarabu ntacyumva, ariko ya rukuruzi iri muri Qur'ani iramukuruye. Izamukurura gute tutayisoma kandi ngo tuyisome mu ijwi ryiza rimukurura? N'abatayemera rero Qur'ani tujye tuyibasomera, niba batanahari tuyisomere n'ibyo biremwa bindi, maze Qur'an tuyisome mu ijwi rihogoza abantu baryoherwa n'amajwi meza. Soreje kuri iri somo rya Qur'an, ninginga Allah ko yaduhembera umwanya tuba tumaze twicaye hano. Ubutaha bi'idhnillahi ta'ala tuzimukira kuri surati al-Fatiha, imwe navugaga dusoma inshuro 17 ku munsi. Ubundi nubwo twayivuga mu ncamake, nubuhe butumwa bukubiye muri surati al-Fatiha mpaka ntegekwe kuyisoma ni nasari ntayisomye iswala yanjye yangirika? Hakubiyemo iki muri surati al-Fatiha? Hanyuma tuzayivaho tujye no kuri ayatul kursi, ntegetswe gusoma buri uko mbyutse na buri uko ngiye kuryama. Ayatul kursi ayiruta izindi, hambaye kuruta izindi. Ese hari ubutumwa buhambaye bukubiye muri yo? Mbararikiye rero isomo ritaha bi'idhnillahi ta'ala kuzakurikira bimwe mu bisobanuro mu ncamake bya surati al-Fatiha ndetse ni bya ayatul kursi. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه، والحمد لله رب العالمين.